itariki esheshatu indege irahanutse umubyara w'umugabo wanjye yitwa Gasara baramwishe niwe wa telefoni aratelefona mpita mfata telefone ati nimwumve RTRM iravuga ko Habyarimana bamuhanuye ubwo yenda iyo mvuga iyi nkuru ya genocide mpera ku mugabo wari winjiye mu rugo rwacu witwa Dusabe Dusabe yari umuntu ufite ubumuga agendera ku yaratwa yarafite akamodoka yari yarabyawe n'umuryango ukize umeze neza abari baramuguriye imodoka cyangwa se oya ntiyayiguriye barayimuguriye nayo ngiye gushidikanya nibaza niba nawe yari kuyigurira ntabwo yari kuyigurira nta kintu yari ashoboye gukora cyane ku buryo yayigurira yari afite rero iyo modoka agendamo ari kwitwarishwa amaboko gusa ariko no kuyigeramo byabaga ari ikibazo kuko kwari ukumuterura nta maguru yari afite yagendaga yicaye yari yaje rero uwo munsi mu gitondo ku ivuriro ryacu abwira umugabo wanjye ati nabonye ahantu mu Badage bagurisha televiziyo nta televiziyo ngira kandi ureba abantu bose mufite televiziyo mu rugo rwose ntabwo wampa 50,000 ngo nongere ku bindi 50,000 mfite ngure televiziyo umugabo wanjye ahita amusinyira sheke y'50,000 aragenda ajya kwishyura ya televiziyo aho kuyijyana iwe tugiye kumva twumva bibaye nka saa moya umuntu arimo aravuze ihoni ku irembo ryacu aho twari dutuye turakingura dusanga ni Dusabe arinjira ati dogiteri rwose ati nje kukwereka ya televiziyo ntabwo ndi buyijyane iwanjye tutabanje kwirebera iwawe noneho umugabo wanjye aramubwira ati rwose Dusabe urumva tuzaza kwirebera iwawe ariko mbabarira uyijyane dore burije urumva twabaga dutashye tuvuye ku kazi turananiwe abana baratashye bari mu madovuari bari mu gihe cyo kujya kuryama nta mwanya dufite yo kujya gukonekta amateleviziyo turamwinginga tuti atoya ati tugomba kwitahira hano noneho turamubwira tuti basi wowe winjira tuyitahe tunywe ikirahure noneho ugende ujye kuyirebera iwawe Dusabe rero ubwo yarinjiye amaze kwicara telefoni nibwo yasona ubwo isona nari imaze kubaseriva ikirahure njya kwitaba noneho bari bateruye ikirahure batyo bumva ndavuze ngo ye ngo ukina narapfuye nta wasomye no kuri icyo kirahure nari mbaserivye bahise bagitereka ku meza umugabo wanjye abwira Dusabe ati rero we hita ugenda ati kuko ubu ubwo niba Habyarimana apfuye urabizi uko bigenda barahita bakubitaho bariyeri nk'uko ikintu cyose kibaye ariko babigenza barakubitaho bariyeri nta uri bushobore gusohoka ati hita ugenda natwe tugiye kureba uko twahita twambuka dutaye igitaramo Dusabe aragenda yimyoza avuga ati shati ati sinzi ko tuzongera kubonana ariko ati kinani kiratwi ati nubwo gipfuye atariko baratwica ati buse ati ibi bintu ni ibiki mbese agenda yivugisha turamwerekeje tumugeza mu modoka dutangira gutekereza guhunga nari mfite mukuru wanjye ari depite Venancia Kabageni noneho ubwo umugabo wanjye arambwira ati we hita wambika abana gira vuba vuba tugende turebe ko twataye igitaramo nibura yende ejo tuzakomeza tujye Burundi muri icyo gihe ariko ndatekereza mu gihe nari ndimo ntegura abana ndavugana ariko se ubu Venancia turamusiga ino ndamubwira nti wanyarutse ukareba ko Venancia ariyo ukamuzana tukajyana Venancia ubundi yari atuye hariya ku giti cy'inyoni ariko hari interahamwe yitwa Gasetiba cyangwa yitwa Yendira cyariho Setiba yari yaramumenesheje ubwo yari yaraje gucumbika i Nyamirambo nawe umugabo wanjye aragenda aramufata ndetse bahura nawe yinjizaga imodoka mu gikari aho yari acumbitse
ati ngwino tugende ikinani bamaze kumwica duhite tureba uko twakwambuka batarafungaza batarashyiraho bariyeri yageze mu rugo rero Venancia yari umunyepolitike cyane ahita uwa mbere yahamagaye Agata Uwiringiyimana premier ministre kuko babaga bakorana urumva bari muri za FDC hamwe aramuhamagara ati kinani ngo arapfuye undi ati kinani arapfuye ariko ubu ejo mu gitondo tuzareba uko twiyoruganiza tugarura amahoro arongera telefona arandu arongera telefona twagira mu mbese atangira gutelefona abantu bose birirwaga bahurira muri izo nama hirya no hino zo kureba uburyo bagarura amahoro noneho aratubwira ati njyewe ntahonje ati ntabwo nshobora gusiga abandi twarafatanyije mu rugendo rwose rwo kuvana w'ikinani none kinani arapfuye ko ari we wari kutwica se turicwa nande tuti kandi ubu ngubu za bariyeri zigiye kujya interahamwe zigakora akazi nk'uko kinani yabizibwiye noneho Venancia ati ntahonje rero ati ntabwo nasiga abandi ati nabo bavuze ko nabo bari bujye nige bugiye guhunga ati mwebwe muhora muhunga ni mugende noneho ndavuga turagiye rero ntugurasigara ubwo yari iwacu niho yatelefoneraga noneho Venancia nsubira inyuma ndamwinginga ntiwambabariye tukagenda ati ngaho genda niba mpfuye uzasanga umurambo wawe hano wanjye hano mu cyumba cyawe noneho umbwira umugabo wanjye nti wowe jyana abana njyewe ndasigarana na Venancia ati ntawe najya ngusize ubwo ati twese turemera tuguma ati dayeri dore twagumye gutinda ati ubu za bariyeri zagezeho nta naho tukigiye ubwo twagumye aho batangiye rero kwica guhera muri iryo joro mu gitondo bibaye mu masaa yine abana bari bafite ababyeyi bari batuye hariya Kacyiru uwitwaga Manuel Havugimana baradutelefona bati papa na mama na musaza wacu barabishe bati uwo musaza wabo cyakora ntiyari yapfuye bamurashe ageze atya isasuri mu kubitaho ariko ntiyapfa ariko aragwa bo bari bageze ngo bose bapfuye ariko hapfuye se na nyina uwo musaza wabo we yaje kuzanzamuka nawe ariho abo bana nibo badutelefoniye mbere abandi baratangira baradutelefona bati turatewe birarangiye murabeho abandi dutangira nyine kumva ko umututsi wese aho ari bwicwe noneho turavuga tuti reka dusimbuka urugo twari duturanye n'ababikira ari Nyamirambo dusimbuka urugo tujya mu babikira na Venancia nyine twari kumwe turajyana tugeze yababikira bati ntabwo Venancia wowe twagushyira hamwe n'abandi kuko ubu urimo urashakishwa wowe ahubwo urajya bamujyana mu nkoko zawe aho mu babikira twamaze iminsi itatu ariko twari dufite umuzamu yari yasigaye mu rugo tukajya nkajya muhamagara hejuru y'urugo agateka kareba uturyo ateka akatwoherereza hejuru y'urugo kuko ababikira baraducumbikiye ariko ngira ngo nta nubwo bari kubona uko batugaburira kuko ntitwari twe gusa abo muri karitsiye yacu yose ya Nyamirambo bari bahungiye mu babikira ukagira ngo nyine twari tuzi kuhungiye mu bihaye Imana ntacyaba ku munsi wa gatatu rero mama ya yaratubwiye ati nje kubandika afite ikaye agenda yandikamo abantu bose bahari tuti tubabarire ntutwandike nutwandika ati none se nimuguma tuti turasubira iwacu ariko ntutwandike kuri iyo lisiti kuko bwarakeye koko baza bahamagara ariko bari babimutegetse nawe sinavuga ngo yabikoraga ari bubyibwirije kuko hari n'abasirikari babiri ngira ngo bari n'abajandarume umwe yari yatubwiye ko yavuze ko ari umunyagitaramu undi ari umunyagikongoro bati ubu twebwe duhagaze aha ariko ntidushaka kujya mu bica natwe rwose ubu turabizi nibamara kwica abatutsi natwe bazica n'imiryango yacu ngo turabanyenduka none rero twe turaha
ariko buri muryango uje uduhe ibihumbi mirongo itanu buri munsi kugira ngo tubarinde interahamwe niziza tujye tuzohereza ahandi ibyo bihumbi mirongo itanu rero kuva twajya mu babikira twari twatangiye kujya tubitanga umubikira akaba ari uza tukabimuha akabibashyira uwo munsi atubwira rero ibyo kutwandika twaramusabye tutahubwo wowe tubwirire ba basirikari badusangi wacu noneho tujye inama nabo uburyo baturinda ba basirikari baraje tubaha amafaranga twari dusigaranye andi ibihumbi mirongo itanu noneho tujye inama nabo ngo baduhungishe batujyane butamwa kuko ntitwari kwambukira hariya ku kiraro gisanzwe twari dufite imodoka ebyiri y'ijipe ya Land Cruiser dufite n'akavatiri ka Fiat turababwira tuti ariko twebwe tuzagenda muri Fiat bambe muri iyi Land Cruiser niyo yaca muri iyo mihanda turabaha imodoka imwe ibi yanyu tuyibasinyire ko tuyiguze kugira ngo muduherekeze abasirikare baratubwira bati oya turatwara Land Cruiser tuti nta kibazo turajyana reka bariyo tubasinyira noneho mutujyane mutugeze ibutamwa mwebwe muyigarukane bati ariko turashaka n'amafaranga amanyarwanda yari yashize ariko nari mfite traveler checks nakubwiye ko nakoreraga abanyamerika bamembaga mu madolari iyo yageraga kuri konti rero hano ntabwo baguhaga amadolari y'inoti baguhaga amacheck byitwaga traveler checks ukaba washobora kuyahinduramo amafaranga yariyo yose aho ugeze ubwo abo bagabo tubahamo ama traveler check y'amadolari 200 tubasobanurira uko akoreshwa nibwo bari bayabonye bwa mbere turabibabwira rwose tuti dore urahita usinya aha nugera kuri banki uzasinyira imbere yabo ku rundi ruhande batayasamakotanye nabo batangira kudukeka tuti oya rwose mberekana kontra ko nkorera abanyamerika ko aribo bayaduhemba bati noneho nta kibazo ejo mu gitondo tuzabaherekeza ariko kugira ngo tumenye uko inzira zigendwa reka tujyane na dogiteri noneho utunyuze muri uwo muhanda tuzanyuramo noneho turebe na bariyeri zawo uko zifashe barajyana uko ari batatu abasirikari babiri n'umugabo wanjye baragiye n'ibutamu bakagera kuri bariyeri bakabasuhuza akabavugisha nimukora akazi neza nuko bakikomereza noneho twumvikanye barangije baragaruka nyine bati inzira imeze neza tuzahanyura mu gitondo mwitegure saa 11 mwe mugeze mu modoka twariteguye tariki 11 z'ukwa kane turitegura tujya mu modoka n'abana dutegereza ba basirikare turababura umugabo wanjye ajya ku muhanda kubashaka arababura kandi bari batwijeje ahubwo umwe yaravugaga ati ngiye gushaka murumuna wanjye ub'igikondo nawe azaze mujyane tuti rwose tuzaba tugize amahirwe tugende turi ikipe nini nuko ubwo turababuze saa 12 irageze turavuga tuti reka tugende n'ubundi nituguma turapfa ariko nibura dupfe twiruka twari tumaze kumva imiryango myinshi yishwe urumva telefone zari zigikora nuko nk'umuboyese cyangwa umuboyi w'abantu b'inshuti zacu nko ku mugabo witwaga ngagi yaradutelefonnye ati hari umuzungu w'inshuti yanjye waje kudutwara umugore wanjye aranga afungira abana mu cyumba ngo Imana yamubwiye ko ari hano tuzarokokera ati none nanjye sinagenda mbasize ati none dore barimo barahonda portail bari batuye hariya mu Kiyovu ati turapfuye rero bavandimwe murabeho ubu niko ibyacu birangiye arambika telefone ntiyayisubizaho arayirambika ku buryo barasaga twumva nyuma umukozi yafashe mumbabarire
umukozi yafashe iyo telefone ati nimwe mwavuganaga na ba patro tutinye ati byarangiye bose ati none ati ndagira ngo wumve abakozi uko batekereza ati nagira ngo mumbwire ibi bintu byabo ndabishyirahe tuti ibintu kize ngo ibi bintu byabo byo mu nzu ngo none se ngo ntabwo ndi buhagume ngenyine ngo ninde uri bubicunge tuti byihorere we kora icyo ushaka igendere nta nushaka byose unabitware none se ko ntanyirabyo cyari uragira ngo utubwire tubikoreho iki nuko noneho ubwo mbese urumva twari tumaze ku kandi ngagiye ari umuntu wikorera nta nubwo ari umunyepolitike cyakora nawe yari umupeyeri ndumva nawe wari trezorie nuko noneho iyo tariki rero reka nyigarukeho ubwo nari nayihungije iyo tariki ya 11 twaragiye twaravuze tuti nanone reka tugende twe gupfira aha noneho dufata ya nzira ya Butamwa turagenda tugeze kuri bariyeri umugabo wanjye niwe wari utwaye akaba agasuhuza abari kuri bariyeri rwose tukiva iwacu iza mbere zo zari zitaranajyaho kuko batangiraga gukora bukeye noneho twahuye n'umuntu umwe wari wari aho hanze areba aratubwira ati mwabantu umwe se mugiye he tuti turagiye ngo turebe ko hari aho twanyura yenda tukambuka Nyabarongo noneho atahati sinzi ko munagerayo tuti turagerayo turagenda tugeze kuri za bariyeri aho bari batangiye kuzishyiraho hafi ya Butamwa umugabo arabasuhuza ati ntabwo mwaraye mumbonye se ati sije warura aha nimugoroba ati n'abasirikari babiri ati twebwe nta kibazo ati nimuvaneho bariyeri tugende bahivanaho turakomeza rwose tugera kuri komine Butamwa tuhageze tuhasanga abapolisi ba komine bari kwizama mukuru wanjye rero yari depite watorewe Butamwa niho yari atuye nakubwiye ko yari atuye hariya ku giti cy'inyoni na kandi akaba mbere yarabaye na directrice w'ibigo by'amashuri hariya kuri Mont Kigali bari bamuzi abantu baho nabo bapolisi abenshi yabagara nabigishije ubwo aba tuhageze rero arababwira ati rero bana banjye mwabonye ibintu biri kuba ngo baramubonye barikanga ngo ngo depite ngo ese uracyariho ati ndacyariho ati ariko turashaka kugenda ati turashaka kwambuka Nyabarongo ati ndagira ngo rwose mudufashe muduherekeze mutugeze kuri Nyabarongo mudufashe gushaka ubwato twambuke tujye Gitarama Gitarama bari bataratangira kwica noneho ubwo ruribaho ntawahanyuraga ntabwo twari kwanyura cyane ko interahamwe zaho zose zari zimuzi uwo mukuru wanjye cyane cyane ariko natwe ntabwo twari kwanyura ubwo twaravugaga ngo twambuke Nyabarongo mu kato tuterere iyo misozi ariko hari n'abantu b'inshuti zacu b'Igitarama twari twabwiye ngo bashake imodoka babe bari hafi baze kudutwara ngo bari bakodesheje imodoka bari hafi mbese kugira ngo nidushobora kwambuka tuze kugera aho bari batujyane noneho abo bapolisi baremera tubaha amafaranga ariko hari ikindi nakubwiye kandi nacyo important kuko tugiye kuva mu rugo naribajije nti uriya mubikira ko yari yaducumbikiye wamubwira ko tugiye ataza kuyoberwa uko byagenze ndamutelefona mama ya rero umenye ko tugiye kugerageza tugende yenda dupfire ku gasozi ariko twe gupfira mu nzu ati ngwino hano ku rugo ngira icyo nkubwira njya ku rugo aho mbese twari dufatanyije urugo nk'uko dufatanyije n'abaduturanye
ampereza ibihumbi 50 ati yenda aho muri bugere mushobora kugira icyabamarira ibyo bihumbi 50 rero nibyo twa ubwo buri mwana nagiye muha 5 agashyira mu isogisi abana turabigisha ni batangira gutema uwiruka uboterera umusozi wumanuka ugira ate mwiruke ntihagire nuvuga ko azundi ariko mwiruke muzajya mubona yenda ibijumba mucukure murye cyangwa mbese tubateguza uko ibintu bigiye kumera nabi noneho ubwo turagiye tugeze abo bapolisi baratwemerera para umwagi imbere undagi inyuma buri muntu wese ngo atwara 5 bari 5 ariko duherekezwa na 2 ngo batugeze ku gishanga tugeze muri icyo gishanga cya Nyabarongo abantu bari bihishemo batangira kutubona bamenya depute bati depute wacu bati natwe turi hano batangira kuvumvunuka muri icyo gishanga bati atese nange ko mureba mpigwa muraza ngo mbamarire iki ati ahubwo natwe tugwaho abaturage baba batwirunzeho ari benshi turagiye tugeze ku mugezi neza wa Nyabarongo tugahamagara bo hakurya ngo batwambutse amato yose bari bayahejeje hakurya banze kuyagarura hino hari ubwato bumwe ndetse ngo bari batemye barabusatura ngo ubwambukije abatutsi noneho ariko amato ahagaze tuyareba tugahamagara tuti ni mutwambutse noneho bati ni muzana 50 ya 50 rero twari twayishe twavanyemo 25 twahaye abapolisi ariko tubwira umugabo wanjye abwira abaturage bose baraho ati ufite icyazana wese nakizane twuzuze 50 duhe bari abantu ati barajya bakora inshuro nyinshi twese batwambutse arayafata ati ngaya 50 yuzuye banga kuza ati ntabwo tujyamo ntabwo tuza kubambutsa aragumya arabavugisha bigeze aho hari n'abasore benshi muri icyo gishanga batangira gutema imitumba batangira gukora rado ngo turebe uko twikorera ubwato bwacu bwa kenyeji abandi bambuke boga twe twari tuzi no koga n'abana bacu bose barogaga ariko hari akana k'abantu b'inshuti zacu k'igitarama kari iwacu kari karaje mu kiruhuko mbese kari iwacu hari na uwo mukuru wanjye atazi koga ngo bo baragenda kuri icyo kintu cy'imitumba noneho twebwe twoge ariko zutangiye kugishyira mu mazi n'umugabo wanjye atangiye kujya kwirohamo ngo abereke ngo atwerekere nuko turi bwoge mu mugezi n'abana bari bamenyeye koga muri piscine ibyo koga mu migezi ntibari babizi abo hakurya batangira gufata amacumu bati nihagira akaza bati twabamenye mwese uko muri aho muri inyenzi ubwo muri ako kanya ariko batangira kuvuza induru hakurya no hakuno ibitero aho biva kwica batangiye rwose kwica no muri iyo misozi ya Butamwa ni Nyamirambo hose mbese bumva induru nyinshi n'amasasu n'induru na za grenade dutangira kwiruka rero muri icyo gishanga twakirutsemo umunsi wose tuza kugeraho tukivamo ibitero bitugezeho baratuvumbura mbese sindi bujye muri detaye ya mafaranga umugabo wanjye aracyaye afite nayo yakusanyije ibitero bitugezeho arayanyanyagiza ati muze tugende basigara bayatoragwa basigara batwambura buri muntu wese yari afite agasakado twashyizemo utuntu agasukari diplome iki twari tuzi ko tuzagira icyo yenda tuzimaza twazijyanye twakomeje kugendana nazo nuko noneho ubwo tugerageza kwambuka tuva muri cya gishanga ubwo benshi bamaze no kugabana n'ibyari muri ibyo bikapu n'iki n'utwenda nka tubiri twagiye dushyiramo ubwo batangiye kwica abandi bose bakiri mu gishanga natwe ariko abandi baturuka ruguru baza bahura natwe
ratangira bati muri inyenzi muri nuko ubwo aho niho barasiye mukuru wanje nge nahise nanicara hasi ndavuga n'ubundi byarangiye ariko nkavuga nkababwira nti cyakora muraba mwikoze mu nda dushi twebwe turabahutu rwose muraturenganyije mwahungaga iki twahungaga inyenzi none dore mugiye kutwica nuko bakagumya ari kuyuko avuga nka depute abana b'iwacu twese twavugaga kimwe noneho batangiye kubivuga ndaceceka nyine sinongera kuvuga ariko ako kanya itaza abapolisi babiri burugumestri wa Butamwa yohereje mu by'ukuri burugumestri wa Butamwa nawe yari MDR cyangwa PSD banza yari PS yari MDR hari ibyo ari byo byose ntabwo yari muri power ubwo nawe yari yagize ubwoba yari yaraye muri icyo gishanga nuko mu burugumestri yari afite umugore w'umututsi kazi witwa Eugenia n'ubu ariho afite n'abana yari yagerageje kwambutsa umugore we kumuhisha ubwo rero baje bamumubaza nawe ahungira muri icyo gishanga twahageze nawe yakirayemo noneho umugabo wongera amubwira ati ariko ati we ntabwo bari bukwica tubu barashaka abatutsi gusa ati ntabwo abahutu bari ku murongo w'abicwa ati ushatse wakwigendera ariko ako kanya ubwo baba polisi twamanukanye bumvise ibyo by'ibitero bije bahita barigitana na burugumestri wabo bamuvanamo kuko ubundi bari bashinzwe kumurinda bari bamubuze nuko noneho basubira kuri komine ubwo rero burugumestri nibwo yumvise amasasu arashe ubwo barashe mukuru wanjye bamurashe amasasu abiri nuko nanicaye ndeba mu rundi ruhande rwose sinakibutse kandi narindi imbere ye nko muri metero nk'icumi nuko noneho burugumestri yohereza abapolisi babiri abo bapolisi badusanga nyine muri icyo gico cy'interahamwe izo nterahamwe ziti dore mwari mufite intwaro dore mwari mufite muri inyenzi mbese batangira kutubwira mbese ibigambo bibi cyane ariko umugabo wanjye akaba yari yaraguze grenade n'umusirikari bari baturanye w'iwabo akajya amubwira ati nimbona akantu nzajya nkakugurisha nta wamenya yenda nibaza kubica ushobora kuzirinda ubwo yari afite rero ka grenade bita ngo akishinwe baramweretse uko karasa ko ari ugukurura ngo ikaba yakwica abantu mu buso bwa metero 500 niko yari yaramubwiye niba ari byo ntabwo tubizi kuko nta wigeze ayirekura yari yamuramugurishije ebyiri n'indi imwe ya yindi imeze nk'inanasi nuko ubwo izo ebyiri yari yazihaye abasore twari twihishanye hariya mu babikira ati nibaza wowe ujye hariya undi ajye hariya tuze kwirwanaho ariko ubwo twahavuye nta kibaye aho mu babikira uretse ko dusubiye iwacu babandi bari bashyize kuri lisite twagiye kubona tubona babatondesheje umurongo nyine bagiye kubica noneho iyo grenade rero yarayifite ayifashe mu intoki ebyiri ati muratema ndarekura muratema umugore wanjye muratema umwana wanjye ndayirekura twese turapfa noneho ubwo jyewe n'umwana wanjye w'umukobwa twari twasigaye inyuma agenda asubira inyuma mbese adusanga kugira ngo twese tube turi kumwe kuko jye nahe nicaye hasi rwose ntavuze karabaye numvaga byarangiye
noneho ariko nkabavugisha nkababwira ariko sinzi impamvu mushaka no kutwica twe rwose turabaganga ni intwaro muvuga twayihawe ndetse na Colonel Kayumba ni inshuti yacu ni mushaka mu telefone mu mubaze mbese uwo Kayumba umwana we yiganaga n'uwacu koko twayigeze no kugenderana kubera abana babaga bangana ari inshuti bakundana nuko ubwo izina rye ribarinjemo kuko nayo nzi ko ari we ushaka n'intwaro si Kayumba waziduhaye mbese ngerageza kubavugisha kugira ngo nabo bashidikanye bumve ko nta n'icyo batwicira noneho ako kanya abo bapolisi b'ubwo mbese yohereje baba batugezeho bati aba bantu kuki mugiye kubica kandi tutabenteroje tutababajije aho bakwiza intwaro bati nibyo bati noneho abapolisi baje bafite imbunda umwe agiye imbere undi agiye inyuma rwose baradushorera nk'abagiye kudufunga batugeza kuri komine Butamu tuhageze ubwo ni nabo twari twasize ya modoka yacu mu gitondo tujya mu gikari cya komine aho twari twayisize noneho ako kanya kivura cyinshi kiragwa kivura kiguye burugumesitiri atwoherereza ibiryo umukozi wabinyuza hejuru y'urugo araduhereza noneho nawe aca imbere araza yitwikiriye umutaka ati rero mbabwire ubwo tugize amahirwe imvura ikabiguye aha imbere hari abantu batari munsi ya 500 bose babategereje ko tubenteroja bakabica none nimurebe uko musesera mugende tuti ntabwo dusesera ntabwo twabishobora twananiwe urumva twirutse kuva saa 12 za mu gitondo ubwo byabaye saa 11 saa 11 n'igice z'umugoroba tuti rwose ntaho tujya tuti reka tugende n'imodoka ati imodoka murayinyuza he ko bari hano imbere tuti turayigendamo ubwo umugabo wanjye yari yakuyemo batiri mu gitondo yayitwikirije amakoma aho inyuma ya komine ariruka arayishaka yisubizamo nuko burugumesitiri arabyemera ariko umwe muri baba polisi ararakara abanza ari nabo bishe burugumesitiri kuko nyuma burugumesitiri baramwishe arakotinga rwose nk'ugiye kurasa burugumesitiri ngo no tire pas c'est un ordre aturamenye wirasa ati ndagutegetse ubwo umugabo wanjye yatwaye imodoka twebwe turyama hasi bishoboka noneho twumvaga bari burase bari butere amacumu cyangwa ibindi byose ariko mbese imodoka turayisohoye noneho tugonga rwose nakugika komine kajyaho mu gikari turakomeza batwirukaho rero barayibona imodoka yacu kwisohoka batwirukaho n'amacumu n'amabuye n'imipanga turaza za bariyeri zose 16 kuva Butamwa kugera hano Nyamirambo two zose twarazigonze twarazigonze nta bariyeri twahagaze icyabaga ari hagati rwose tukagakubita kagakubita urundi ruhande tukaba turagiye nuko noneho turinda twinjira iwacu Nyamirambo ubwo Nyamirambo twarahinjiye dusanga banasahuye ariko turagenda turakaraba ntabwo ibintu bari babimazemo icyo gihe ndumva twari tugisigaranye utwenda bari batwaye iby'ibiryo n'iby'amasahani n'iby'iki hari ibintu basaburaga mbere y'ibindi nuko noneho tugeze i Nyamirambo icyo gihe ubwo ndongera telefone umubikira nyamara turagarutse ati bigenze biteze Venansi yabamwishe twe turagarutse umubikira arababara rwose ati ese hari icyo mufite tuti ntacyo bari bafite puraye atwoherereza inkoko n'amagi n'ibindi byo guteka by'amaporici n'iki nuko turatangira turateka turarya dukora rero noneho icyo gihe hari radiyo na radiyo Muhabura yaraturanze ko umuryango wa Dr. Gasasira Depite Venansi Kabageni n'abantu bose bari kumwe muri icyo gishanga cya Nyabarongo bose bahiciwe noneho ubwo abantu bose bamenya ko twapfuye abantu babivuze ko
bagiye nk'uwo mubikira atubwiye ko baturanze ko twapfuye turavuga tuti eh cya bindi ahubwo ni byiza ubwo bakize ngo twapfuye bitwongeye gucana itara twashyize utubati mu madirishya tuba muri iyo nzu gutyo tukajya ducana kabuji yenda ariko ntabwo twasubiye gucana itara kugira ngo atagira umenya ko tukiriho tubaho kuzageza ubwo twahavuye tujya muri Mirikorine ubwo bari bahitishijemo abantu aho bajya muri guverinoma yari yahungiye igitarama n'abajya muri zone ya RPF tujya twebwe duhitamo RPF ubwo byakorwaga n'ingabo za Rundi ubwo niko twagiye rero Kabuga tugeze Kabuga urumva byari birangiye dukize iyi nkuru yanjye ya jenoside muri make